Mukecuru, iki kiganiro cyacu cyitwa Nkwigireho. Tugambiriye ko abantu batoya bazajya bigira ku bantu bakuru, hanyuma kandi kubera ko kizakurikirwa n'abantu benshi, byaba byiza wivuze, wenda umuntu uzakumva akamenya uwo yumva uwo ari we. Imibereho, uko umuntu yabayeho. Harya ubundi witwa nde, mukecuru? Yitwa Pasikaza Nyabayoboke. Nyirabayoboke, bakagutazira nde? Padiri? Kubera iki bakwise padiri, mukecuru? Byatumye banyita padiri, nabyiswe n'abana baba baramubanje, bakaza nkagabura. Icyo gihe umugabo wanjye yakoraga muri somero, bagahera ko rero umuzungu yababagiraga nko kuwa gatandatu nk'inka 10, bakikorera bajyana mu rugo. Ntabwo bajyanaga mu bubari. Buriya abana bakarya, tugafata amaposho hakurya hariya. Umuzungu ati: "Ntabwo muhingira abagore banyu n'abana, ngiye guha abagore amaposho n'abana." Tugafata nk'umufuka wa rubu, wa rubu w'intuza, w'ifu y'imyumbati, tugafata ubunyobwa, tugafata amavuta mu bikombe bya rubu y'amamesa. Tutarasimbuka se ubwo, harya ubwo umwaka wavukiye murawibuka? Avutse muri 40. Muri 40? Uyu munsi turi 2024. Ubwo umaze imyaka ingahe ra? Ewe nawe byumve, mbega imyaka maze! Urumva ko byarenze, narengeje imyaka 40. Ni 40, ni mirongo Navutse muri 40. Ego. Ubwo ni muri 80 n'indi, hafi 90. Kose ugereranye, ko mbona ugifite imbaraga ugereranije Nta mbaraga afite, ni ukubona umuntu agenda. Hazira aho ugereranyije Ariko n'imyaka ufite. Narazigize, najyaga kujya gusenya hariya mu rukombe, hari za nzige n'abana ba Gashangabuye ba Harorimana, uriya ureba w'umusaza, bakikorera insina, tukagenda tukazibaha, bakiga batera, hanyuma natwe rero bakaduha inka, tukajya tuzana ibintu bingana bityo. Wavukiye ahitwa he se, mukecuru? Wavukiye ahitwa he? Navukiye i Nyarubuye kwa Nkomanga. Nyarubuye rwa Nkomangwa muri Rwamagana. Nuko urabyiruka. Mu mabyirukire yawe se ubona byaragenze gute, mukecuru? Wakuze ute? Mu mabyirukire yanjye se, uko twabyirutse nk'uko abakobwa tuboha imisambi, tukagira ubwo tuza tukayiboha nk'imisambi 10, ukazayijyana, tukazajya kubaka inzu, abahungu bakatwubakira inzu, tukabaha imisururu n'inzagwa, n'ababyeyi bakaza bagateka bazi ko tuzajya mu rubohero. Bakaza iki gihe tukaba twashoje, twarangije, twiyuhagiye, urubohero twararuguriye imyenda, nuko tukabyina, tukaza kugira urugo turi buruhukireho. Tukabyina igihe bavuga ngo urukerera rurageze, tukikorera imisambi yacu, umuntu agenda ayirenza urugo, agenda yugurura, ahamagara bagakingura. Nuko igihe Nta kira muhungu wagusagarira. Ntabwo ari nk'iby'uyu munsi. Nta muhungu wagusagarira nk'iki gihe. Igihe kiragera urakura, urarongorwa. Nuko se mukecuru, tubwire mu mishakire yawe byaje kugenda gute? Imishakire yanjye, naranzwe n'umuntu witwa Nyaramura duturanye, nk'uko tumeze. Twariganaga mu cya mbere cy'amategeko cy'amasakaramentu, noneho bagaca kwa data kuko ari abakungu, bakabaha inzoga z'ubuki z'inkangaza, bati: "Muzaturangire." Abaje kumpemukira ntiharetse ngo mbatizwe, ahubwo yarandanze andanze. Bagutwara utarabatizwa? Ashwi, kandi kera nta mukobwa wabengaga. Iwanyu nibo bashimaga urugo rwawe. Bivuze ko iwanyu nibo bamenyaga umusore mbere y'uko umumenya? Nararenze cyane biracika, ahubwo baza no kurambagiza. Icyo gihe nta n'uwarambagizaga. Kuvuga nti sinzajyayo, nuko bataha bati: "Nyamara uzajyayo." Ubwo se mu kubenga wumvaga wari ushingiye ku ki, mukecuru? Mu kubenga? Kubenga, uwo mugabo wanjye ngo mushiki we Mukakarega yaramwokeje intoki botsa ibigori, acika urutoki, intoki ze zirikunja zimara zitya. Noneho naryo abahungu bandambagizaga bati: "Yewe," bati, "sora kutwimye ngo turi abakene ntitugire imana," bati ngo "ugiye kurongorwa nutagira intoki." Noneho babimbwira nkasara, nkasara rwose. Ntabwo nzajyayo. Bigatuma umwanga kubera icyo kibazo. Ndamwanga, ariko Imana yo yagusa se ntuzarenga ko namwanze se? Nkavuga nti ndashaka ko muzamuzana nkareba izo ntoki bakoraga mu isoko hariya na Gashangabuye hariya hirya Banyarwenge, hari abasore beza bambaye neza, bafite imyenda myiza, bakaza batwicaza mu Kigarama. Umuntu avuye mu rutoki rwacu ajya kwa Nyiramarora, hari mu Kigarama cyo bahura mu Ubwo ni umuntu mwari muturanye? Uwo wandanze. Noneho abagore nabo bajya mu rugo, barasara, tugeze hagati yabo, ati: "Dore shawa n'ubu nahinduwe n'iminsi, dore uwawe n'uriya w'inzobe wo hagati twakenyeye." Kasi nakubwira abakobwa ba kera ha, noneho natwe twabaga dufite isoni si nk'abubu, tugahera ko tukiruka, tugakomeza tukajya mu rugo. Mukajya kubihisha. Tukajya kubihisha. Data ati: "Mubakurikire mu rugo maze mubaramutse." Baradukurikira, igihe tugeze mu rugo tuhasanga abagore banywaga izo nturire, bahaze bazihaze, bati: "Murajyayo mwakazi, ndetse mwebwe mwabiteye ngo murashaka abagabo banyu kubera ko nta ntoki bafite." Turagenda, bababuze ngo baze kuturamutsa mu rugo, turagenda tujya mu nzu, dusanga bamubyara wanjye bahera, afata inkoni arakubita. Abakubita? Aradukubita ati: "Musubirayo, mujye kuramutsa abagabo banyu, murebe ibyo mwashatse, murajya kwiyishyura." Ati: "Ubwo mu rugo muba mwarusigagayo amagambo yanyu." Nuko muragenda murabaramutsa. Turasohoka turabaramutsa, ndazibona. Ubu urashimye? Oya, ceceka ubu. Data ngo tugeze nijoro, ati: "Ko numvise uburenganzira kandi ko twazibonye?" Ati: "Abana bane kimuga tuzamushyingira, niwashaka kuba indaya nka bakuru bawe pu tuzagenda." Ubwo ndagenda ndibazana, ariko ko bahoze banga umukobwa wiga mu Bavenisi ngo babe indaya, wajya kuba kwigira mu Bavenisi, yaramureba ibyo yankoreye n'umugore we nkabisenya. Nazo ndagenda, ubwo yari mubyara wanjye, ba data bavaga indi nk'uko so ava indi imwe n'uriya wepfo iriya Nyagakumbi. Nuko ati cyo, ati: "Ubwo twacaye." Semigana amutera hejuru ati: "Twatwirukana twese n'iri shuri, sinongere kwigisha. Reka nkugire inama, ni genda urongorwe, numara kubyara y'umwana maze uzaveyo uzigira aho ushaka, uzaba uya mwicunguye." Ibyo hari abandi babikoraga, ku buryo yamara gushaka nko mu rugo, yabona bitagenda neza akavayo akajya gushaka ahandi. Kuko mu rugo byagendaga kugenda nabi, kereka kurongorwa nko mu batindi, yenda bari nko mu bakire, ukabura umwambaro, ukabura iki, ubwo mbe mwaratanaga iwanyu ntacyo babikwitiraga. Mupfuye ubukene. Nuko wowe rero birangira umwemeye. Apo, ko mutareruwe bambe uwo yaje kumbeshya mubyara wanjye bene ejo, akambwira ati: "Ntitwabakira, nanjye banyirukanisha mu ishuri, genda ujye uzabyara umwana umwe maze uzagucungura inka yawe." Nagiyeyo se. Harya ubwo bazaga kugutora mu rugo cyangwa Baraduhekaga mu ngobyi. Mu ngobyi? Ubu baguhetse mu ngobyi, umukecuru? N'umutaka n'igitambaro witwikiriye. N'abaherekeza? N'abakwe nyine. Ubwo hari inzoga baga bateguye nanone? Abo. Abantu bakanywa bakarya. Bakanywa bakarya, ahubwo wabuze n'impangaza baterekaga mu bigega, zikamaramo icyumweru, mu kindi ukarongorwa bakazaziha abakwe. Si ubwo ingobyi z'abageni zabaga ziteguye neza, mukecuru? Zabaga ari nshya. Nk'uko bakodesha aya mantuza, ibi by'abageni. Yego, ibi by'abageni byo muri iyi minsi. N'izishingira rero zabaga ziri aho zibitse. Nuko baraguheka bakugezayo rero. Kugeza mu rugo, ahubwo naje kwicwa n'inzara, nsanga bararya umutsima w'amasaka. Utarawigeze? Ntarawigeze. Basaza banjye barobaga amafi, iwacu bakaduha amavuta y'inka tugashyiramo, bakaduha ingemeri. Mwari muturiye ikiyaga? Aho yitwa duturiye uruzi, iwacu dutuzi. Ubwo ari ku ruzi, ubwo koga warabikoraga, urabizi? Ntabwo. Ukiri muto? Abarobyi bararobaga. Ntabwo uruzi rwari rwakagurwa, abazungu bararuguze. Icyo gihe barobaga uko bishakiye. Musaza wanjye rero yari umucuruzi, bamuha inkwano yanjye. Bukeye aza kuza amaze nk'icyumweru ndongo, ati reka njye kumureba uko ahumeka. Aca mu rugo asanga mu rugo jyenyine, bagiye guhinga, ndimo mboha ikibo, abanza kuboha nyabitabo ya nyokobukwe. Yaba ari ibyansi by'inka gutegetse, yaba ari y'ikiba gutegetse ukayiboha. Kera hari ibintu byiza. None se ko baramuwe bajya kukuramutsa ari uko ahagaze hariya, turi nka runaka nkawe vayo ndamutse. Inka bakayirongora ikajya iwayo. Bakabanza kuyibaha. Bakabanza bakayitanga, ukasohoka ukabaramutsa. Aha. Ubwo se yitwaga, iyo nka yitwaga iyi ni inkwano, ni iki? Ni ishimwe, ni iki? N'ishimwe muramu wawe yabaga aguhaye ngo muramukanye. Yego. Nuko ubwo se mwaramukanye, ubwo ibyo barimo ntabwo yabikwakaga mukecuru? Ah, reka ntababikora. Bari bafite umuco ku buryo atabitinyukaga. Nuko So bukwe yarazaga, abakobwa igihe bavuga bati bagiye abakwe bagiye gutaha, abakobwa bakiroha mu nzu, bagatera imbyino z'ibihozo, bakaguhoza. So bukwe akaza ati muhaye inka runaka, nyakubahwa ati muhaye inka runaka. Byari ibintu byiza. Inka zikaba nyinshi mu rugo kubera wowe. Yego, iwanyu bakatsindura. None se ubwo sobukwe yaguhaga inka mukecuru, ibyo kukazanura ntabwo byabagaho? Yaragira ngo uceceke wo kurira. Warongoye. Yego. Byaba na ngombwa nyuma yo mukazagirana uko umubano wundi. Umubano wo kugira ngo aragusaba igitugu, ntabwo ibyo byabagaho. Reka da. Ahubwo kereka kera ari nk'umuntu waguhaga inzoga akakubaha isobukwe, ariko akaza yabibwiraga umuhungu wawe, ariko akavuga ati uriya mukazana wanjye arankunda kandi nanjye ndamukunda, ashaka kuzamwaka igitugu, azaza ukakimuha, nanone akaguha inka. N'umuhungu wawe abizi se? Abizi. Ntasakuze? Asakuriza iki se we yangaga uwo mwuga? Hari icyo yabaga ajyanye. Si uko se? Ntabwo yangaga kungukana. Cyane ko byabaga ari n'ibyo mu miryango. Umuryango nuko byari bimeze. Nuko rero uhageze ubyara umwana umwe. Nabyaye umwana umwe ataraseka mba afite undi. Afite indi. Gusubira mu rugo biba biranze. Biba biranze byo kugira ngo ndebe uko nazishakira undi. Birangira mubanye neza ariko. Birangira tubanye neza, ko yakoraga muri Sonarwa se nta kibuze no kwa data bukwe. Amafaranga akayabona. Hanyuma se ibijyanye no guharikwa byakubayeho cyangwa byagenze Nta gute? guharikwa byambaye. Ubona byatuwe n'iki Nta ko n'undi byabayeho rwose. ko abantu ba kera nzi ko bashakaga abagore benshi mukecuru? Kereka babaga abo bitaga ngo abakiga, naho mu yindi miryango. Aho ngaho saa 11 ndagenda niba. Nuko akazana amafaranga agahaha rero ugateka. Aha, ariko iwacu baje kumwitura nenda gupfa. Musaza wanjye yaragiye arababwira ati niba mudafite amasaka nimuyaguze, nimuteme ibitoki nimwinike, umukobwa wanjye agiye gufata za samake biramugarutse n'amavuta y'inka n'ubunyobwa. Ati ni umupfu. Babona ufite ikibazo cy'imirire mibi. Nuko Yabivuze nk'uyu munsi, mu kindi cyumweru baza gutwikurura, bati dore turagutwikuriye tugushyize iwawe, umugabo wawe ajya guhahira icyo ushaka, nawe ujye mu isoko wihahire. Nuko nazutse. Nuko ubwo amafi se ukajya wongera kuyabona? Banyohereje amafi 30. Bataze banyohereza umufuka w'ubunyobwa n'ibyo bitoki by'inyamunyu n'ibishyimbo ntacyo batanyohereje. Ariko muri iyo minsi yaraduhamagaye n'umugabo wanjye ati nimuze abageni ba kera bacaga mu kantu ntugire ngo bari ku gasozi. Ati tujye iwanyu ndabashaka. Agenda aramubwira ati nukwe uyu mwana wacu yarwaye iki? Umwana wacu ko tureba yenda gupfa byagenze biti, kandi urugo rutabuzemo ibintu tubizi, inzoga, amata, ibintu byose bihari. Umwana wanyu aranyemeye ava ku kazi baduha ibiryo akiyicarira, ntarye, haza kugira ngo wenda yasangiye n'abandi bo mu rugo. Kera iwacu barambwira ngo nawe ngo narabyanze. Mabukwe ataha ati wowe iwanyu ndahazi, nzajya kukurega niba wanga umwana wanjye. Uzabivuga. Ubwo yatekerezaga ko wahageze ntuhishimire. Ngo simbishimire. Nuko aramubwira ati: "Kukorera amafaranga ubura naho." Igihe narongoye mu mpeshyi, mu kwezi kwa munani, atubura naho wagura ibijumba, ibyo no mutabigira, ati ukumva barimo barimo ibisigati, ati wajya uva ku kazi bacanye amakome, bokeje imyumbati n'ibijumba, ati ubivumbike nibura uze kubimushyira, ati icyo azira ndakizi ni ibijumba byamenyereye n'imitsima ntayizi. Nuko ngo akantu yari yariharitse ari umusore, ariko akajya ava akaza akagenda agakura, amara gukura agashyira mu ikome, akaza kuza abizanye abishyize ibintu, ati: "Dore ntureba," ati: Dore musaza wawe atumye nkuhaye," ati: "Ubuse nari nzi icyo uzira, nari nzi icyo wanga, nari nzi n'icyo ukunda." Nuko noneho yabikoze icyumweru kimwe, baza kunkubita. Nuko ubu ugaruye akajisho. Bangaruye akajisho, bakajya banyananirira. Hanyuma se mukecuru, kuvuga ni ugutaruka, ugereranije uburyo washatse, ukabona no muri iyi minsi abakobwa ba kera nabo muri iyi minsi, ubona hari itandukaniro cyangwa hari aho bihuriye? Yewe, bifite itandukaniro ko umukobwa wa kera yishakira uwo ashaka se, bakajya gusangira aho mu Uwa kera, uw'ubu? Babu bakagenda abubu. Bagasangira amayoga, bagasangira inyama aho. N'abasore. N'abasore, ugira ngo ni nk'ibyacu. Ubu se umuntu ujya kubona inkwano cyangwa umukobwa yarongowe ntabagira amahirwe? Abagira amahirwe ngo Aho rero ngo muri ahubwo barahurira nabo mu bisambu bakabatera inda. Ngo bakabatera inda ngo Bamara kuzibatera bakagaruka bakanga no kubajyana, bakaza kurusha iwabo ahubwo n'abana. Kandi kera iby'inda ntabwo byabagaho. Batwaraga inda bakajya kukohera ngo utazanduza abasaza bawe, bakagenda bakakujugunya mu ruzi cyangwa bakakujyana kwa ba nyogosenge. Bakajya kuguhisha. Bakajya kuguhisha ukazabyarirayo. Ibyo muri iyi minsi ubwo bya Byabaye umuyobo, nta kigenda. Byabaye ibindi bindi. Aho iby'iki gihe sinabyishimira, hariho n'agasuru ukabona ari amahirwe uri umubyeyi wamubyaye. Bivuze ko ubu kubyara abakobwa ari ikibazo? Ni ikibazo tu. Yampaye. Icyo gihe umuntu yabyaraga umukobwa bakamwita ngo yatemesheje. Ngo yatemesheje. Kubera gutinya ibyo byose, izo ndashobora gutwara. Ubu se wabagira iyihe nama mukecuru, ku buryo bashobora kwitwara bitagenze uko? Ubu wabagira iyihe nama ku Nta nama y'abubu, yararangiye. Bivuze ko batayumva? Ntayo. Cyangwa ni ukubarera nabi mukecuru? Si ukubarera nabi. Wowe se wanze ko umwana wakuzanira inkwano? Wanze se ko asabwa ara? Ubona biterwa n'iki ubwo? Biterwa n'ingoma, n'ingoma y'ubu. Ingoma y'ubu se bigiramo uruhare mukecuru? Oya, ingoma y'ubu niyo yabiteye. Gute? Ubundi se reka nk'urugero, ubundi umugore yanananwaga n'umugabo akajya iwabo, byaba bitaba ngombwa akazashaka undi. None se ubu ngubu uko ubyumva, abagore nibo ngo babonye agaciro. Babonye agaciro kugira ngo Umugabo ntavuga. Ni uburyo bwo kugira ngo ingo zere gusenyuka bya hato na hato. Si byo se mukecuru? Oya, mwaba we, bakajya kurega umugabo. Kajya kurega umugabo. Yamukubise ngo Ngo ubu hari n'abagore bari gukubita abagabo. Yewe, wari ngo n'ababica ahubwo. N'ababica. Ubwo se kera iyo umugore yabaga arushije umugabo imbaraga, ubwo byagendaga gute mukecuru? Ubwo ntiyamukubitaga? Ah, yaramukubitaga, ariko ukamenya ko ari umugabo. Ukamwubaha. Ukamwubaha, hari ibi bikaba byakujyana ku gasozi, ibi bikaba byagira bite, wagenda basanga umugabo ari we ufite amafuta, ari we wagufutikiye, imiryango yateranye, bagahita bamuca nk'injerekani y'urwagwa, akazataha yayizanye. Hanyuma ubwo bakongera kubana? Bakongera bagasubirana. Nta gitangaza cyabagaho. Ikibazo babaga bafitanye Nawe bakaba kandi barinze. Umugore wabaga wafutikiye umugabo, mwaza kwahukana warakara, nawe uwo munsi umugabo yaza ntagusiga. Akagucyura. Akakujyana ati: "Niwe wabiteye, haguruka, nagusige mu rugo." Iyo wowe wumvaga utabishaka se, ubwo abandi babyitwaragamo bate nk'ababyeyi bawe mukecuru? Oya, nta kera bavuga ngo barakubwiye ngo haguruka gusa ujyane n'umugabo ngo yirirwe ateragwa. Si ubwo byigeze bikubaho, wigeze wahukana byibura? Ntago arahukanye. Bajya kugucyura? Baza kunyura nyine. Bikoreye? Ubu bamuciye inzoga y'urwagwa n'abasabati turiye. Arayizana ndataha. Urataha. Muri iyi minsi bwo ngira ngo ntabwo siko bikimeze hari. Ntabwo ariko bimeze, reka. Ariko n'inzoga zarabuze mukecuru, uyu munsi bayiguca ukayibona? Umugabo cyangwa avuye mu rugo, ngo umugabo yavaga mu rugo, ku rugo rwavagamo umugore. Ngo avuye mu rugo arahukanye. Muri iyi minsi abagabo nibo bari kwahukana. Aba bagabo nibo barimo kwahukana, agasiga umugore aho ngaho. Agasiga umugore aho. None mbere iyo umugabo yabaga arushijwe imbaraga bwo ntiyahukanaga se? Bwo byagendaga gute mukecuru? Umugabo? Iyo yabaga arushijwe imbaraga n'umugore, ko ntekereza ko ari ibintu bishoboka. Aha ate turiya n'uyu mukobwa wanjye, uyu wavuye mu Buganda. Se sinzi aho yaguze ibijumba, arabwira ati muze kujya gukura ibijumba, naguze icyate cy'ibijumba. Barasigana, bari ibikumi, bari inkundi. Basiganye, aje asanga basiganye, ati izi ngegera zawe z'abakobwa zirananiye, ati izi ndayi daturaye, nuko butangira ati mwegura ibyo murya, ngo nkwiye kukazi nkabura icyo ndya, ati tu arabirukankana n'abasi. Arabirukanka. Ntungarire mu rugo, baraye kwa se wabo kwa Rujara. Barabazana, Rujara atuma abakobwa, mwakoze ibintu bibi rwose, ntimuzabyongere. Yahise yiyahukanira kubera amafaranga yakoraga muri Somerwa, aragenda aca iwacu, aramugaburira, avuga ati ndakandagira hakurya y'uruzi, maze nyoko n'ubanyisha, hanyuma nzagende nishakire uw'imyaka 3. Udafite abazankubita bakamumbeteza. Yishakire imyaka 3 kugira ngo abantu uri kumukubita. Uwo umugabiza abana ngo bamukubite, bamusuzugure. Yaragiye amarayo icyumweru, abana banjye barashize, se yabahahiraga nubwo aribo babiteye, inzara izabanyikira mu maso. Ndagenda njya hariya ikimbazi kwa Birasa. Bantu icyatsi cy'ibijumba kivuye nk'aha no kwa Kamanzi, mera ko banyereka imirima ibiri y'ibishyimbo, ndayibagara. Wenyine? Jyenyine ahahingaga aha. Wari ufite imbaraga mukecuru. Ndayibagara, nkajya ntahana ibyo bijumba, nkaza nkasuka umufuka w'abana bagateka bakarya. Byamaze icyumweru, mu kindi araza aceka ahantu henshi, bakambwira bati rwawe yaje ni hehe? Ni kwa Muhire hariya kwa Kagiri. Bari bariye urwagwa, njya kubwira ati rwawe yaje ararya ibijumba by'abantu bagiye guhaha, ntabirya rwose. Nyuma reka nceceke, nibaze arebe ko tutishwe n'inzara. Ndagenda, abana asanga baratetse ibijumba, abandi batetse ibishyimbo, barahisha, ati nimuze murye ibyo bijumba. Barya ibyahashye se ko ibyo bijumba yabataye ngo inzara ibamare, naravuye kubihaha ndamubwiye. Aragenda avanamo 3000 arabimpa, ati nda ariko bamubwiye bati wakoze icyaha. Ati warahemutse. Ukwiye gukubitwa n'abana bakamuhemukira, bagasuzugura, ukavuga ngo mufashe ibitabo uragiye se, umugore niwe mwari mwarwanye. Uko amuha amafaranga, ati dore nanjye ngonge yuko nakukoreye icyaha. Ati vaye tujye, ndemera ndarya nyine, nkajya nkora bya bijumba. Ni ukurihangana. Ndihangana, tukajya dufata n'ayo maposho n'inyama n'ubunyobwa n'amasamaki, bamwe bine bane bari bazi no kurya. Hanyuma se babihaga imbwa. Yego, hanyuma dusoza ikiganiro cyacu. Iki kiganiro cyacu kizakurikirwa n'abantu tutazi umubare wabo. Twabagiriye iyihe nama, ari abagabo, ari abagore, ari abana bato, ku buryo bibafasha kubaho neza bitandukanye n'imibereho tubona itari myiza? Nta nama y'abubu nakubwira. Ntibishoboka, byararangiye. Ibyo byose ntabwo twarekera iyo ngo duterere iyo, niba tubona bitwara nabi ntabwo Ntabwo twarekera. wabona abantu b'abayobozi bazakwira imisozi ngo barahana abakobwa. Ubu twarekereye uwo mukecuru, abana bacu turekereye iyo bitwara uko babonye. Rwose na leta yarabibemereye. Twe rero dufite ububasha bwo kuba Ngira ngo hari inama twabagira, uyumva akayumva. Inama iyo utayigiriye umwana wawe mu rugo ngo ayumve akumve, nta nama yavuye. Mbega ubwo byaranze, ubona ko byanze burundu. Ibyo biranze. N'ahandi hose nta zizasanga. Ku myitwarire y'abakobwa ngo baratwara inda bya hato na hato. Bya hato na hato. Rebera kuri bariya baba batetatse uwanjye. Urase n'ibicaye iwabo. Ni ikibazo. Se urumva hari inyungu bafitemo? Nta n'iyo ababyeyi bafite. Nta n'iyo ababyeyi bafite. Ndagushimiye rero, urakoze ku kiganiro umpaye. Ubwo uzacyumva buri wese afite inyigisho azikuriramo. Yego, urakoze cyane.